na kugira mo na agoste ni numbi cyane muri iki gihugu cya Repubulika ya Kongo FARDC rwose ikomeje gukora ibikorwa bigungabanya ubuzima bw'abaturage ku rwego ruri hejuru. Reka twongere tubasuze inshuti bavandi mwese mujyema kuba natwe mu ruhererekane rw'amakuru ndetse n'ibindi biganiro bitandukanye tugenda tubagezaho. Amoro y'Imana akomeza abane namwe muri gahunda murimo zitandukanye. Turi mu gitondo cyo kuri uyu wa gatatu ni ku itariki ya 27 Werurwe 2024 aho tugiye gukomeza tubagezaho amakuru akomeye arebana n'umutekano imibereho myiza y'abaturage ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo na makuru kandagezweho mu gimirwa ndikazi komeje kubera mu bice bitandukanye by'intara y'Kivuye amajyaruguru hagati ya Ventura ndetse na FARDC. Ku murongo wa telefone turi kumwe n'imboni yacu Bwana Karimba Imabre ugiye kutugezaho update z'ibiri kubera ahitwa Nyange ndetse no mu bindi bice bitandukanye kurungura ibiri kwa bikaba byateza ikibazo gikomeye rubanda nyamwinshi. Munyemere twakira imboni yacu Karimba Imabre atubwire uko bimeze ndetse n'ibiri kubera mu bindi bice bitandukanye. Bwana Karimba Imabre wongeye waramutse neza. Yego mwongeye kuramutse neza bwana munyamakuru. Yego natangiye mbivuga turi mu gitondo cyo kuri uyu wa gatatu ni ku itariki ya 27 Werurwe 2024 i Kigali mu Rwanda tugeze ku isaha ya 3 z'igitondo. Nkaba nifuza kukubaza umwuka uzindutse by'umwihariko ku makuru afite ahuriye n'umutekano ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Byifashe gute bwana Karimba Imabre? Bwana munyamakuru rwose amakuru abyutse rwose acyaracyara muri iki gihugu cya Kongo. Ndakubwira rwose ko abaturage bo muri iki gihugu cya Kongo cyane cyane abakomoka mu bwoko bw'Abatutsi rwose bakomeje kugenda bahura n'akaga gakomeye rwose. Uburenganzira bwabo nta kuntu batatakambye, batakambiye amahanga, imiryango rwose ishinzwe kurebera uburenganzira bw'abaturage ku rwego rw'isi nawe utabizi, ariko abaturage rwose bakomeje kugenda bahura n'agahinda ndetse n'umubabaro udasanzwe bitewe n'ibibazo bakomeje kugenda bagira bwana munyamakuru. Yego bwana Karimba Imabre, ibyo bikorwa biri gukorwa mu buhe buryo? Ese ni ibihe bice bikomeje kugaragaramo ubwo bugizi bwa nabi? Bikorwa biri gukorwa ni ibi? Ndakubwira yuko bimwe mu bikorwa bigenda byibasira abaturage batuye muri utu duce tw'iki gihugu dutandukanye. Abaturage batuye mu duce twa Nyange, umuturage utuye hano Gatovu, ndakubwira yuko rwose ibi bice bituwe n'abaturage bakomoka mu bwoko bw'Abatutsi. Ndakubwira ko bikunze kwibasirwa n'ibitero bikomeye ndetse n'ibisasu biraswa biremereye hagati mu baturage. Ibi ngibi kandi bikorwa ku ntego yo kugira ngo umutekano w'abaturage cyane cyane bakomoka mu bwoko bw'Abatutsi, yuko rwose bababuza uburenganzira, bababuza n'ubuzima. Ni ibibazo rero bikomeje kugaragara kandi ni ibibazo twebwe dukomeje kwibaza n'abaturage batuye muri iki gihugu ukuntu bizarangira rwose, natwe bikomeje kudushobera byaragucanze. Yego, ku ngamba zifatwa cyangwa se uburyo ubwo aribwo bwose bukoreshwa kugira ngo ibi bikorwa bibashe guhagarara, ese bwa bwarage bugeragezwa bikananirana cyangwa nta kigeze gikorwa? Na mu buzima busanzwe ubundi M23 bigaragara yuko wenda ariyo igenda itera intambwe wenda yo gushakisha ukuntu ibintu bibazo byakemuka, ariko ndakubwira yuko turebeye ku ruhande rw'abanyepolitiki b'iki gihugu bayobowe na Antoine Tshisekedi Tshilombo rwose nta kintu na gitoya cyaba kiri gukorwa n'abanyepolitiki kugira ngo umuturage w'iki gihugu abone ituze. Ni ibintu byagiye rwose bigenda bihindura isura umunsi ku munsi, bigatangira babatoteza, ubundi bakabasahurira imitungo yabo, abandi bakabatwara inka bunyago, abaturage bagaceceka wenda ko byari bigaragara yuko n'ubundi nta jambo bafite muri iki gihugu. Bigaragara yuko rwose abanyapolitiki b'iki gihugu bagiye bagira uruhare mu kwimira imvugo z'urwango ndetse no gushyigikira politiki mbi rwose ziganisha ku rupfu ku ruhande rumwe rw'abaturage cyane cyane abakomoka mu bwoko bw'Abatutsi muri iki gihugu. Nibyo rero bigenda bigaragara yuko rwose abanyapolitiki b'iki gihugu rwose aribo bagenda batera intambwe rwose bashyigikira bino bikorwa, kandi bigaragara yuko kugira ngo birangire atari ibintu bizoroha na gatoya, kuko ibice byinshi bitandukanye
navuga cyane cyane ibice bitarimo umutwe mu 23 rwose bikomeje kugenda bigaragarwamo rwose n'ibikorwa byinshi byo guhohoterwa ku baturage cyane cyane bakomoka mu bwoko bw'Abatutsi kandi n'ibice bidakontorerwa n'ibice bikontorerwa n'umutwe mu 23 bagira gutya rwose bagasheringamo ibisasu umugwego wo kugira ngo bagaragarize rwose ko bafitiye urwango ndetse n'inzika ikomeye ibi nibyo abaturage b'iki gihugu bakomeje kwibaza icyo bazira kikayoborana rwose kandi bigaragara yuko hagakwiye kurebera ikintu cyakorwa kugira ngo umutekano ugaruke muri iki gihugu. Yego Bwana Karemba Aimable, ndashaka kukubaza muri ibyo bice bya Nyange ubundi ingero waduha z'ibikorwa by'ubugizi bwa nabi biri kwakorerwa cyane kuri ubu ngubu ni ibihe se byatangiye ryari? Ikintu nakubwira bikorwa byinshi biri kuhagaragara biri kubangamira uburenganzira bw'abaturage muri tuno duce Nyange ndetse na Utovano nakubwiye. Nakubwira yuko ibikorwa byinshi biri kuhagaragara hano muri Gatovu ndetse no muri Nyange urabona yuko haragenda haraswa ibisasu mu rwego rwo kugira ngo umutekano w'abaturage batuye muri icyo duce rwose ngo uhungabane ku rwego ruri hejuru. Intego ngo bafite ni ugushakisha ukuntu ngo umuturage wese wari ukomoka ngo muri ubu bwoko rwose bwana munyamakuru mbe ko ibyo bintu biteye agahinda ndetse n'isoni ngo yuko yahava rwose ngo akigira mu bindi bihugu by'ibituranyi cyane cyane rwose urabona yuko ngo hanyuma politiki bari gukomeza bashyira mu majwi yuko ngo aba bantu ngo atari abanyekongo rwose ibintu bikomeje kugenda biteza ibibazo ngo ni abaturage rwose ngo bari ku butaka butari ubwabo kandi aba baturage baraje muri iki gihugu cyangwa se barisanze muri iki gihugu bafitemo ibisekuruza bakisangamo ari abaturage b'iki gihugu ariko abanyepolitiki bakaba bakomeje kugenda bimira imvugo z'urwango bafatanye n'imitwe yitwaje intwaro mu guhungabanya umutekano w'abaturage batuye muri iki gihugu. Yego ibyo bikorwa navuga ko ari iby'ubugizi bwa nabi byatangiye ryari Bwana Karemba Aimable ndavuga muri ibyo bice bya Nyange? Icyo nakubwira ibi bikorwa n'ubundi ni ibintu bimaze igihe kirekire rwose ni imirwano hagati y'umutwe wa M23 ndetse n'igisirikare cya FARDC gifatanyije n'abafatanyabikorwa batandukanye bitaratangira wenda intambara itaratangira gufata urundi rwego. Ndakubwira yuko n'ubundi ibi bintu kuba umutwe wa M23 rwose waragize gutya ugafata umwanzuro wo kuza guhangana n'aba bantu nta kindi cyabitewe n'ubundi ni ibikorwa bitandukanye bano abaturage bakomeje kugenda bagaragara rwose bahohoterwa ku rwego ruri hejuru aba bahungu rero rwose bo muri iki gihugu n'ubundi bagafata umwanzuro wo guhuza imbaraga kugira ngo barebe yuko bino bikorwa babirwanye. Ni ibintu rwose bimaze igihe rero muri za 2016 2015 ibikorwa byakomeje kugenda bihindura isura uretse ko n'ubundi umuturage aho hano muri Congo uhereye mu gihumbi kimwe 1997 hasi 96 ntabwo bigeze ahura n'amahoro na gatoya ariko rwose noneho uko biri kugenda byiyongera biragaragara yuko rwose umuvuduko wabyo uri kugenda rwose ugaragaza yuko haba hari ikintu kidasanzwe rwose ugiye kugaragaza kitari cyiza hagati mu baturage kuko bakomeje kurira amarira kandi nta muntu rwose bigaragara yuko uri kubahuza uretse umutwe we mu 23 ugira gutyo ukabasana imitima ariko rwose aba baturage bafite agahinda kandi bafite n'umubabaro Imana ikwiriye kugira gutya ikabatabara. Bwana Karemba Aimable agira ngo noneho uduhe ingero zifatika z'ibyo bikorwa by'ubugizi bwa nabi ndetse ugende unatubwira lokalite byagiye bigaragaramo. Ndakubwira yuko bimwe mu bikorwa by'ubugizi bwa nabi nakubwira muri iki gihugu cya Repubulika ya Congo harimo guhohotera abaturage ku rwego ruri hejuru. Ndavuga ahangaha jya utanga ingero. Ingero ndakubwira ubwicanyi budasanzwe. Yego bwabereye he ubu bwicanyi budasanzwe? Turagaruka muri tuno duce twinshi dutuye muri iki gihugu cya Congo. Nangaha wenda dusimbuke tujye mu mujyi wa Goma. Mu mujyi wa Goma twagiye tubona ibikorwa byinshi
byagaragaye abantu bagiye bicwa bazira uko bavutse bazira ubwoko bwabo ibi kandi nanone bigenda bigirwamo uruhare n'abanyepolitiki b'iki gihugu kandi noneho n'ingabo z'u Burundi ziri kuri ubu butaka bwa Congo biragaragara yuko zagiye rwose zihabwa imbaraga n'abanyepolitiki ngo mu rwego rwo kugira ngo bano baturage rwose batagira amahoro na gatoya ibi ngibi rero bikomeje kugenda bigaragara yuko bihindura isura umunsi ku munsi ibindi bikorwa nakubwira nko kwiba gusahura abaturage gutwara inka zabo bunyago barega mu butegetsi ubutegetsi rwose bugatera utwatsi ibirego byabo ibi ni ibikorwa rwose bikomeje kugenda bigaragara muri iki gihugu kandi rwose bidakwiye na gatoya yego kugeza ubu ngubu Igoma ho byifashe gute ese umwuko hari ni mwuko umeze gute mugiye navuga kujya ari umushyikuru ubu ngubu umaze igihe kitari gito ugoswe n'imirwano mu mpande zose ndavuga ku gice gihana imbibi na Rucuru na territoire ya Nyiragongo muri Nyiragongo ahana imbibi na Masisi naho imirwano irakaze ni mugiye kandi no mu ntera itari nto y'ibirometero bigera muri 45 hamaze iminsi ari kubera imirwano ndavuga muri territoire ya Rucuru kugeza ubu ngubu byifashe gutigoma nize mpinduka ziri kugaragara imibereho imezite yaba ku baturage ndetse no ku rwego rw'igisirikare Gana munyamakuru rwose ngende bivuga mereye ku nkuru y'agahinda igikorwa cyabaye ku munsi w'ejo rwose aho umuturage rwose umugore wakuwemo imyenda ku Karubanda bitewe ngo nuko akomoka mu bwoko bw'abatutsi ahangaha rwose umugore yari ari mu mujyi ari gutembera rwose afite ibendera ry'igihugu agaragaza yuko yifuza amahoro rwose nta n'ikintu navuga yuko yari yakoze ahubwo ni nk'ikimenyetso kigaragaza yuko rwose uno mugore yifuzaga yuko kino gihugu cyagarukamo umutekano mu rwego rwo kugira ngo azamure ibendera ry'igihugu cye ibi rero byakozwe n'igisirikare cy'iki gihugu rwose baramufata bamwambura imyenda ku Karubanda abantu barumirwa uretse kandi n'ibingibi byabaye muri uyu mujyi wa Goma haracyari kugaragara igisirikare cy'u Burundi rwose kiri kugenda kinjirira mu baturage hagati kikabasaka kikareba mu matelefoni yabo kikareba basanga ufite nimero y'inyarwanda cyangwa se basanga ufite kominikasiyo idasanzwe mu bwoko bw'abatutsi cyangwa ukomoka mu bwoko bw'abatutsi rwose ugahura n'akaga muri iki gihugu cyakoma biragaragara yuko rwose ari gukorwa ikintu gisa n'aho ari iperereza ridasanzwe rwose abaturage waba ukomoka mu bwoko bwabo nicyo kiri kugaragara yuko rwose biri kugenda bifata umunsi ku munsi kandi bigaragara yuko kurangira kwabyo bigoranye tugaruka rero ku rwego rwa gisirikare ndakubwira yuko rwose urwego rwa gisirikare ho nabyo ntabwo bihagaze neza muri rusange abasirikare biragaragara yuko umwuka wabo ubarimo hagati y'abari ku ngabo za sadeke abari ku ngabo za FRDC harimo rwose ikintu gisa n'aho ari umwuka utari kumvikanamo neza bitewe n'uko ngo FRDC iri kugenda rwose bamwe mu basirikare bikoma ibikorwa byinshi by'abanyepolitiki b'iki gihugu bari gukomeza bagenda rwose ngo bahuma amaso babwira yuko impamvu ngo badahabwa imishahara ngo byari guterwa rwose ngo n'uko ngo hari abasirikare banyereje amafaranga ibingibi ngira ngo ni ibintu rwose bibabaje cyane kandi ibi bintu aba basirikare bari kuvuga yuko ari ibintu bikomeje kugenda bigorana bitewe ngo nuko abanyepolitiki b'iki gihugu bitewe ngo n'inganimini zabo rwose bahaye intebe aricyo kintu gikomeza kugenda kigaragaza yuko ubuzima bwabo buri kugenda buhahurira n'akaga yego kubirebana n'ibikorwa by'ubugizi bwa nabi wambwiye biri gukorwa nabo ku ruhande rwa Zarendo basanzwe bafasha za hafi FRDC byo byifashe gute bwana Karemba Aimable ndakubwira yuko wazanyende rwose bajengereje abaturage ku rwego rudasanzwe ndakubwira yuko mayimayi mu bice bitandukanye byegereye hano rwose mu mujyi wa Sake bameze nabi abaturage babamereye nabi ni ukuvuga ngo umunsi umwe rwose babonye kaokazi yo gatoya ko kwirara mu baturage bagira gutyo bagasahura inka z'abaturage n'andi matungo atandukanye
abaturage ku rwego rwose rugaragara yuko rubabaje cyane ni ukuvuga ngo wazarendo mai mai FDLR bari hano rwose bajengereje abaturage ku rwego rutabaho kandi biragaragara yuko n'ubundi ibintu biri kugenda n'ubundi bisa naho bititabwaho bitewe n'uko n'ubundi bikorwa by'aba bantu uko bikomeza kugaragara biragaragara yuko bitizwa umurindi n'iki gisirikare cya FRDC n'abanyepolitiki bananiwe gukemura ibibazo rwose biri kubera kuri ubu butaka by'abaturage bakomeje kugenda barangwaho n'ikintu gisa naho ari akarengane ku rwego rugaragara. Yego, ku birebana no guhagarika ibi bikorwa navuga bikorwa leta ibizi cyangwa se leta ibireberera bizaba bigeze he, haba hari ingamba zifatwa? Ndakubwira yuko rwose ubu ngubu nta kintu na gito kiri gukorwa kugira ngo abaturage bakomeje guhura n'ibibazo hagira umwanzuro ufatwa ku banyepolitike nibuza w'iki gihugu cyane aho twavuga yuko bayoboye iki gihugu wenda twirengagije icyo byinshi umutwe mu 2023 wigaruriye kuko aho ngaho abaturage bafite ituze n'umutekano. Ndakubwira yuko rwose ubu ngubu uretse kuba wavuga wenda ngo Imana ishobora gufasha umuturage abaturage bafite ibibazo cyane cyane abari muri Nord Kivu bakagarukana ubuzima cyangwa umutekano, ariko leta nta kintu na kimwe iri gukora kugira ngo irebe yuko umuturage yagarura umutekano cyangwa se yakongera kugira ubuzima busanzwe nk'uko byari bisanzwe wenda intambara itarafata urundi rwego cyangwa se n'ubundi bitaragaragara yuko biri kugenda bihindura isura kuko biragaragara yuko rwose bano ba Wazalendo inzara bafite muri iki gihe nubwo na kera batari batworoheye na gatoya ariko iyi nzara iri kugenda rwose noneho ituma ibikorwa bakora bisa naho ari ukwiyahura kuko n'umuturage nawe ameze gutya yakanuye aravuga ati nansanga n'intwaro nanjye nyifite aje kunsahura ntabwo nzamworohera na gatoya bitewe n'uko bamaze no gusuzugura bano bantu ba Wazalendo rwose bamaze kumenya yuko n'ubundi nta mbaraga na nkeya baba bafite uretse gukangisha zino ntwaro FRDC bahereza bakihara mu baturage kujya kubahohotera. Yego, kugeza ubu ngubu M23 nayikomeje kwihagararaho. Kugeza ubu waduha update ko M23 bihagaze gute mu gihe koalisiyo yo kuri uruhande rwa FRDC yo batubwiye ko yatangiye kuzana kuzamo ubwumvikane buke ndetse n'icyo nakita ko ari amacakubiri? Kubwira bwana munyamakuru ku ruhande rwa M23 ndakubwira yuko General Sultani Makenga rwose mu minsi ku munsi w'ejo yasuye rwose pozisiyo zitandukanye zirimo umutwe wa M23 hano i Masisi. Ndakubwira yuko Sultani Makenga hano Mushaki Mate, ndakubwira yuko rwose yitwa Karengera Gashuga, uyu mugabo yarahegereye rwose abahungu be arababwira ati igikwiriye gukorwa ni ugushakisha uburyo dusonga twigira imbere rwose tukarwana n'umwanzi mpaka tumutsinze tukagira ku ntego dufite. Nta mpamvu yo gusubira inyuma kuko intego yacu ni ukurwana kandi tugatsinda nk'uko twabyiyemeje tubifite mu ngiro. Nicyo kiri kugaragara rero kandi biragaragara yuko intare zatarambwe rwose zifite muraho idasanzwe bitewe n'uyu mugabo umunsi w'ejo ubwo aherutse kubasura akababwira yuko icyo bakwiriye kureberaho ari intego bafite ndetse n'icyo biyemeje gukora muri rusange. Yego, Bwana Karemba Aimable, kugeza ubu ngubu biragaragara ndetse byagiye binigaragaza ko SADC kuva yaze yatangiye gutanga imyitozo kuri koalisiyo ya FARDC. Ese kugeza ubu ngubu imyitozo yatanzwe yaba yararangiye? Ese niba yararangiye gutangwa umusaruro ku front line? Wenda dukurikije uko M23 yagiye ikubita inshuro bano barwanyi ba FRDC biragaragara yuko SADC ubu ngubu ntabwo ikiri gupushinga cyane abasirikare ba FRDC wenda ku bintu bijyanye no kwitoza cyangwa se ku bintu bijyanye no kubakangurira guhangana n'umutwe wa M23.
urabona yuko isa naho yatutse cyane, ariko nanone ibi ngibi biraterwa n'uko n'ubundi Sadek yamaze kugera ku butaka bwa Congo, ibona yuko n'ubundi abasirikare ba FARDC nabo ubwabo bafitemo ikintu gisa naho rwose ari umwuka mubi utabafasha gutsinda umutwa M23. Nicyo kiri gutuma rero Sadek n'ubundi isa naho imbaraga nyinshi yari yazanye n'amakabyo ngo yo gufasha FARDC guhangana n'umutwa M23, ubona basa naho rwose bakonje ku rwego rudasanzwe bwana munyamakuru. Yego bwana Karemba Imabre, reka dusorezanga tugushimire cyane ugukomeza tubera imboni ugende utwa updating no mu yandi makuru mashya kubiraba bigezweho ndetse n'ibiri kubera ku butaka bwa Republika Iharanira Demokarasi ya Congo. Ngo mwese cyane bwana munyamakuru kandi rwose mugire umunsi mwiza.